Wakazi mu kiganiro Imboni musesenguzi uyu munsi gihugurwa ku ngingo ikomeye cyane iyo nta yindi no gusubiza amaso inyuma tukareba imibereho ya mwarimu mu buryo umwe cyangwa ubundi wabuzi agaciro mwarimu afite mu buzima bwawe kuba amashuri y'incuke abanza ayisumbuye niba aragezeho muri kaminuza cyangwa se mu yandi mashuri ese mwarimu akwishyuje ibyo yakoreye wamwishyura iki hari umuririmbyi wabiririmbye avuga ati ese gwa ifagitire wamwishyura iki tugiye gusubiza amaso rero inyuma murabizi ko tariki 5 ukwakira ari umunsi mpuzamahanga wahariwe mwarimu kuzirikana akazi mwarimu akora cyane cyane mu kurerera igihugu no kubaka abazagiha amaboko abakigira akamaro mu buryo umwe cyangwa ubundi gende twa Jean Pierre Kagabo nimucikwe iki kiganiro twahaye insamatsiko igira iti imibereho ya mwarimu akava agahimbaza umuski kava mungasire Baikaze muri kiganiro Imboni musesenguzi nkuko nayibabwiye imibereho ya mwarimu agahimbaza umusiki kava mu ngasire cyo ni ikinyarwanda wenda gikomeye ariko gishobora no kuba cyoroshye bigaragaza yuko kugira ngo umwarimu akore akeneye imutera imbaraga icyambere kimutera imbaraga n'urukundo rw'umurimo we ariko cya kabiri nibindi agenerwa cyane cyane kugira ngo koko atange umusanzu we mu kurera abazuba ku Rwanda abazubaka isi muri rusange turi kumwe na Harerimana Faustin ukaba uri umunyamanga mukuru w'urugaga rw'abarimu turagushuhuje cyane murakoze mwarimu wo mu Rwanda muri rusange abantu benshi bazirikana ko mu cyaro abavukiye mu cyaro no mu miji yabaga ari umuntu ukomeye cyane wubashywe abantu bose unababaza tuzaba ikinzaba mwarimu mwarimu aracyafite aho gaciro murakoze cyane mwarimu agaciro aracyagafite kandi biragaragara neza kuko umuga w'uburezi n'umuga mwiza cyane uhesha agaciro igihugu na ubwe ukamuhesha agaciro kurera rero ni umuhamagaro ndetse ukaba umuga tuvuga ko ari umuga wa mbere kuko umuntu wese anyura imbere y'umwarimu mbese umuntu wese akeneye uburezi. Utagiye kusubiza kinyapolitiki cyane ndetse na gifilozofe. Nkubajije urebye ibintu mwarimu akora ubona twamuhemba iki? Mu byukuri umwarimu nta gihembo gishobora kuboneka cyo kumuhemba kuko kurera n'umwuga ukomeye cyane. Nicyo gituma rero umuntu wese ukora uburezi abukora abwishimiye kandi akabukora azi neza yuko ari umwuga umeze nk'umuhamagaro. Murakoze cyane turi kumwe na Dr. Irene Ndayambaje umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe iterambere ry'uburezi mu Rwanda REB twishimiye kuba turi kumwe namwe murakoze cyane umwarimu cyangwa se umurezi w'u Rwanda iyo mu murebye mukamureba muri Afrika mu gace duhereremo ka Afrika burasirazuba mu ruhando mpuzamahanga mubonaho ko umurezi w'u Rwanda ahagaze ku ruhe rwego umugereranyije n'ahandi ku isi wenda sinzi cyo wifuza ko twibandaho ariko tuzi neza yuko umwarimu uri mu burezi mu Rwanda ahagaze neza mu bijyanye n'imibereho ye ndetse n'ibindi bimuteza imbere uko ubukungu bw'igihugu cyacu ugenda buzamuka nawe yagiye azamuka bavuga rero ko ubukungu bwa mwarimu cyangwa se n'imibereho ye ijyanye naho igihugu kigeze kuri munsi muri rusange iyo ubonye mwarimu ahagaze mu ishuri nakomeje kubaza mwarimu uhagarariye abandi hano ese ubona koko hari igihembo igihugu gifite cyaha mwarimu navuga ko mu byukuri dufitiye umwenda cyangwa se deni rikomeye mwarimu kubera ko umwuga w'uburezi ni burera indi myuga yose tukavuga ko rero hejuru yuko umuntu atanga ubumenyi burya mwarimu anatanga uburere niyo tugiye kureba gafata abana b'amashuri y'incuke abanza nayisumbuye burya iminsi myinshi y'ubuzima bwabo bayimara mu ishuri bivuga ngo rero mwarimu abana arenze no kwigisha ahubwo kanarera bivuga yuko aba yanasimbuye n'ababyeyi mu byukuri umurezi ni umuntu ukora akazi gakomeye ni umuntu urerera umuryango mugari aba mvuga yuko igihembo tumukumba kinarenze na bya bindi atahana mu rugo ni ishimwe ry'igihe kirekire ni ibintu tugomba kuzirikana igihe cyose murakoze cyane mbaje ni ijambo rigenda kugaruka cyane tugeze ku wambaje Laurence urumuyobozi mukuru wa cooperative umwarimu sako cooperative yagiyeho kugira ngo ishyikire mu buryo bw'imari abarimu imishinga yabo ibitekerezo bafite hanyuma bibe byabunganira mu mibereho kuko buryo baravuga ngo kirima ni kiri munda nagira ngo muri rusange wongere dusogongeze gatoya gufata cooperative leta yashyizemo ngira ngo yemeje gushyiramo miliyari ngira ngo 30 kuzageza muri 2020 niba ntibeshya
kugira ngo leta yemeze gushyiramo ayo mafaranga ese mwarimo abaye umucuruzi kubera iki byabaye ngombwa kuhajyaho nubwo buryo kungana kandi bari yabombi batubwiye yuko nta gihembo dufite twa mwarimo murakoze cyane mu byukuri nibyo koko cooperative mwarimo sako yashyizweho ku gitekerezo cyo kugira ngo habeho cooperative y'imari yunganira abarimu mu buryo bw'umwihariko so kuvuga ko atari hari izindi services z'imari bashobora guhabwa mu yandi mabanki y'ubucuruzi ariko mwarimo sako wagiyeho nk'uburyo bw'umwihariko kugira ngo babashe guhabwa izo services ku buryo bubahendukiye bujyanye n'umwihariko nyina wa mwarimo nuvuga ngo mwarimo sako uriho nko kuba ureberera umwarimu umwarimu niwe center iyo mwarimu sako niwe zingiro bitandukanye cyane rero no kuba ari kujya mu zindi services z'imari mu mabanki y'ubucuruzi aho usanga nta mwihariko bagenera mwarimu ariko mwarimu sako afite umwihariko n'ahantu agera kisanzura n'ahantu ahabwa services z'imari ku giciro gitugeranije n'icyo ahabwaga mu yandi mabanki n'ahantu abasha kwibikira amafaranga azamufasha kubyo ari nguzanya abasha guhabwa tutanamusabye ingwate bitewe n'ubwizigame yagiye ageraho n'ahantu tubamufasha kubona inguzanyo zimufasha mu mishinga itandukanye ituma agira icyo yongera kuri wa mushahara ahabwa buri kwezi. Harerimana Faustin urugaga rw'abarimu umuyobora sinzi niyo mushobora kumenya abarimu dufite mu gihugu niba ari abo mu bashobora abanza gusa niba ari incuke cyangwa mufite ndoraza kubitubwiraho muri rusange mubona kuko nk'uko twabivuze imibereho ya mwarimu imushyira muri wa mwanya yakicara kuko tukizera ko azaduha ireme ry'uburezi twifuza. Murakoze abarimu bo mu mashuri y'incuke amashuri abanza n'amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza ni ukuvuga ngo bari mu rugaga rwacu rwa sendika y'abarimu ubwo rero icyo twavuga nuko mufite nk'abangahe mbese ibihumbi 71 abo muri kaminuza batabariyemo umushahara bahabwa tugereranyije n'icyo twifuza kugeraho mu burezi ireme ry'uburezi dusanga rero ko mu byukuri igihugu cyacu cyakoze uko gishoboye kugira ngo kidushyirireho amategeko agenga abarimu itegeko rigenga rero ryihare rigenga abarimu rikaba ryarateganyije umushahara w'abarimu uko utangwa biteganye n'uburenganzira bw'umwarimu iryo tegeko rigateganya kandi n'uburyo umwarimu abona ishimwe rya buri mwaka ariko rero icyo tubona nuko tubona ko umushahara ukiri hasi umushahara w'umwarimu uracyari hasi nkuko babitubwira kandi natwe turabibona bikaba bigaragara rero nkuko twatangiye tubivuga ko umwarimu asabwa kugira ngo akore uko ashoboye yihanganire uwo mushahara muto afite ariko kandi tukaba duhora dusaba ko kubera imibereho y'umwarimu muri iki gihe uko isoko rimeze hanze ntibihuje n'umushahara we umushahara we uduhe udushanyirize mu mashuri abanza mu yisumbuye n'ahandi bimeze bite wenda twavuga nko ku mashuri abanza umwarimu utangira abahembwa 44,000 tukaba twahera nk'aho ngaho bikaba rero bigaragara ko umushahara umwarimu kugira ngo awukoreshe ukwezi kose akeneye kurya akeneye kwambara akeneye kwivuza akeneye n'izindi gahunda zose zigendanye n'imibereho y'umuryango we bikaba bigaragara rero ko uwo mushahara ukiri muto ariko kandi tukaba twishimira ko hari izindi mpamvu umwarimu ahabwa kugira ngo habe habaho hazibwa icyuho ni ukuvuga rero ko nk'uko abambanjije babivuze umwarimu akeneye guhabwa agahimbaza musiki ke ka buri mwaka agahabwa n'amahirwe yo kugira ngo mu gihe agiye kwaka inguzanyo mu mwarimu sako ayibone ku buryo bworoshye hamwe n'izindi porogaramu
zose umuyobozi wa REB ashobora kuza kutubwirira ahangaha zijyanye n'uburyo bwo gufasha umwarimu mu buzima bwe. Ariko biragaragara ko umushahara ukiri muto, abarimu rero bifuza ko uwo mushahara wakwiyongera kugira ngo bizahuze. Mbwira neza, umwarimu ashobora kugenda akajya mu iduka akagura umuceri, niba ari kawunga simbizi n'ibishyimbo, kuri ayo mafaranga wambwiye iminsi yose cyangwa bisaba ko yigomwa igihe kimwe cy'umunsi ntafungure? Ikigaragara nuko ubaze kuri buri munsi ntabwo ari amafaranga yamara n'icyumweru. Ni amafaranga make cyane. Ariko rero iyo ushaka kubaho neza ugendera kuduke ufite ukatujera uko turi, kuko iyo umenye kujera ibintu bike niyo ubonye byinshi ushobora kumenya uko uzabicunga. Wabutekereza ko mu bakozi ba leta mwarimu ari uhembwa make? Ni nako bimeze rwose. Umwarimu ni uhembwa make. Deje uwo mwarimu uhembwa makeya, uwo mwarimu duhanzeho nk'ubu ngubu haba mu gerekezo dufite cyerekezo 2025 NST1 cyangwa si gahunda yo guhindura imyoro y'abaturage mu myaka 7, turavuga ngo uburezi navuga ko ariyo nkingi ikomeye cyane izubakirwaho ubukungu bw'igihugu. Uwo mwarimu ubayeho atyo utabasha guhangana n'ibiciro biri ku masoko, turamubaza irihereme ry'uburezi. Urakoze cyane. Nkuko ubivuga byo koko umwarimu cyangwa se buze muri rusange n'uburezi niyo nkingi ikomeye izanatugeza no byerekezo twifuza mu Rwanda, aho ubukungu bw'igihugu buzabushingiye ku bumenyi. Urumva ko umwarimu azabigiramo uruhare rukomeye. Ariko dusubije amaso inyuma tukareba aho twavuye mu myaka 6 ishize, tukareba politiki igena ibijyanye n'imishahara, mwarimu yarazamutse, haraho yavuye, haraho amaze kugera, kandi nuko urugendo rukomeza rwo kwiyubaka kugira ngo Rwanda nk'igihugu ntabwo twagera aho twihaze 100% kubijyanye n'ingengo y'imari n'igihugu gikoresha. Kubona mwarimu none yashyiriweho stati yihariye no buryo kugira ngo nabatekerezwe mu buryo bwihariye biranamuha n'amahirwe kuvanwa mu bakozi ba leta muri rusange. Iyo stati izana ihe nyongera agaciro kuri biriya bibazo yatubwiye afite umwe hariko izana nuko mu byukuri umwarimu agira amahirwe yihariye ahaba mu kuzamurwa mu buryo ntambike cyangwa se mu buryo bw'impagarike bigendeye ku buryo agenda atanga umusaruro mu by'uburezi ndetse n'andi mahirwe nk'uko nabo ubwe yayavuze. Kubijyanye rero n'ubushobozi bwa mwarimu bugenda mu by'ukuri bugomba kugenda buzamuka, nanavuga yuko buriya hari n'ikindi cyiciro cy'abarimu tugomba gutekereza, abari mu mashuri y'incuke. Kore kwigiye kubaka burya inzu ndende umusingi ugomba gukomeza hasi. Abarimu bo mashuri y'incuke buriya nabo dutangiye kugenda tubagira ku mubare, nabo utangiye kuba mwiza, barimo bagenda barangiza mu mashuri nderabarezi twita za TTC, nabo ni ikiciro cy'abarimu bagomba gutekerezwaho ku buryo nabo ingengo y'imari yabo mu myaka iri imbere nayo yakagombye kuboneka. Hanyuma uko nabo rero bagenda baza mu byiciro bitandukanye byaba by'abarimu bo mu mashuri abanza ndetse n'ayisumbuye, bose bakazamukira kimwe mu mibereho yabo ndetse n'ubukungu, bigatuma mu byukuri n'umusaruro witezweho na ugenda uba mwiza kurushaho. Ariko icyo tuvuga ni uko mu byukuri nk'uko uhagarariye niyo y'abarimu bivuga, imibereho y'umwarimu iracyakeneye gukorerwa ubuvugizi, kandi natwe turi ntabwo twicaye, kandi n'igihugu nk'u Rwanda kirabibona ko mu byukuri urwego rw'uburezi rukeneye kubakwa. Aravuga ko urebye agaciro k'ifaranga n'idolari uko ryabarwaga nko mu myaka 30 ishize, ushobora gusanga aho kugira ngo mwarimu azamuke ahubwo byarasubiye inyuma ugereranyije n'agaciro kabarirwagaho. Ntabwo ariko mubibona mwe? Ntabwo ibintu byose buryo umuntu abivunje amafaranga. Iyo tubona mu burezi mu bivunja muki, hari ibintu burya bitabarwa mu mafaranga, bikabarwa ahubwo mu buryo navuga buri qualitative bijyanye n'ibintu ushobora gusoma mu mibereho rusange, ariko kubivunja mu mafaranga buryo kaba atari ibintu byoroshye. Iyo ryo ni hamere cyashya deje wa rebazanye n'ubwambere umuntu ambwe. Aba mvuga rero mu byukuri iyo tugereranije ukabona umwarimu dufite abarimu barico barigisha kuva tariki ya mbere kugeza ku ya nyuma y'umwaka, harabujya wumva kumva ngo abanyeshuri ntibize igihembwe nibize ibihembwe bibiri kwa barimo bacu bigisha, nuko ibyari byose babayeho. Mese nigeze kubaza muri aka karere hari undi mwari hari ahantu mwari bahembwe ibyo 40 wavuze na 4 cyangwa nitwe turi hejuru nitwe turi hasi, ngirango ni buryo narimwe narimwe umuntu agomba no kugereranya n'ahandi ngo arebe. Nkuko warubajije ibijyanye no mu karere, buryo no mu karere ntabwo mu bukungu twese duhagaze hamwe, n'amambu nabuze ku mushahara w'umwari mu bijyanye n'ubukungu bw'igihugu cyacu. Mu karere navuga yuko tudahagaze nabi, ntabwo turi abambere, ntabwo turi n'abanyuma.
muri make ukabaho turimo hagati ya none se abandi bakozi ba leta iyo turebye uko bahembwa byibura turavuga ngo byibura uko namwe yavuze ni mwarimu ni ubona makeya kubera iki mwarimu ariwe tubona ubona makeya impamvu ni iyi navuga ko impamvu nyamukuru iri mu izingi yuko abari mu byukuri ugiye kureba mu bakozi bose ba leta bari mu buryani bafata igice kinini cy'abakozi ba leta ubwinshi bw'abarimo no kuvuga ko rero nabwo budget ingengo y'imari ibanini cyane bakabarezi buri adufata mashuri umbuye ndetse na primary buri bwabo ni 63,000 n'abantu benshi rero ku buryo mu byukuri ingengo y'imari nayo ibitoroshye ari impamvu n'uburyo bwo kubitaho bitashingira cyane ku ingengo y'imari ahubwo hagira n'izindi mbaraga nazo zigenda ziboneka zibunganira impamvu nk'umwarimu sako hari ndetse n'ibindi bikorwa byagiye bishyirwaho mu bihe byashize ndetse n'ibindi bikiza bigamije kugira ngo amaso ye kuba ku ngengo y'imari gusa ahubwo haze n'ibindi bikorwa bituma imibereho ya mwarimu ivugururwa cyane ndabyibuka muri manifesto cyangwa se no muri gahunda za guverinoma leta cyane cyane muri imyaka 7 yavuze ko izita cyane kuri mwarimu wenda ari we mvuze hari nabandi ibindi byiciro bizitabwaho wambaje nkamwe muyobora umwarimu sako cooperative tuvuge yabarimo igomba kubashyikira mu buryo bw'imari dukurikije bira ibazo bagiye batubwira mwebwe icyo muzanamo cyunganira bya bindi nakiti cyuho nibihe murakoze navuga ko ikiza mu cyunganira icyo cyuho bagiye bagenzi banje bagiye bakomeza kuvuga ni kwa kumubonera serivisi z'imari nkuko natangiye mbivuga z'umwihariko ku giciro gitoya navuga nk'inguzanya habwa ku mafaranga kuri kunyunga igera kuri 11%. Mugiye handi igeze kuri 18% utonge wogeho n'izindi utongemo izindi serivisi zindi bamusaba mu charging. Ariko mwarimu sako akaba yihabwa kuri 11%. Ikindi nakongeraho ni ikijyanye na product cyangwa se product dushyiraho z'umwihariko zijyanye n'urwego rwa mwarimu. Nubango guhera kuri abo babahembwa 44 haba hari product zabagenewe zijyanye n'ubushobozi bwe zituma buri wese agera kuri sako akibona akabona icyo yabasha kuhabona nk'izo product hari nk'izo twita za emergency loan hari nk'izo twita education loan harabarimo benshi cyane bagiye batangira akazi akagomba kumuhoza kugatara gatara kaka aguza oya ariko ku giciro gitoya ku giciro gitoya icyo rero kuba aguza ku giciro gitoya natanga nk'urugero nk'uhembwa 50,000 agiye muri banki y'ubucuruzi kuri 18% kugira ngo abone inguzanyo y'ukubaka mu myaka 10 yahabwa 1,350,000 ariko mu mwana musako yabasha kubona 1,800,000 ako reka dufate nk'urugero rwazigama CSS yingi inzego z'umutekano urabizi bafite scheme nziza cyane ngira ngo ishobora no gutuma umuntu anizigamira mu buryo bufatika rimwe na rimwe bakavuga ati igice cy'amafaranga runaka uramutse utabashe kwishyura ukasanga cooperative yakugoboka mwebwe mufite iki koko uzanamo kavuga ngo noneho mwarimu warereye igihugu dore turagushajishije neza cyangwa se umuntu urashaje nawe koko wiyumvise neza muri iyo terambere n'agaciro n'ishema by'abanyarwanda yes nuvuga ngo scheme zimeze kimwe niyo ngiyo ya CSS nuvuga ngo nabo hari ubwizigamire bakora ku mushahara wabo ungana na 5% buri kwezi ubiyo tumaze kubara amafaranga bamaze kwibikira amaze kugera muri 23,000,000 abikwa nabo ubwabo ku mishahara yabo hanyuma yamaze kugwira hari uburyo tuyaheraho tumuhinguzanyo ituma dasabwa ingwate tugahera kuri ya mafaranga ariye cooperative yatangiye ryari yatangiye muri 2008 ngo mumaze gutanga inguzanyo za 1,000,000 inguzanyo tumaze gutanga uhereye yatangiriye zimaze kugera kuri 2,220,000,000 ariko zishobora kuba zarahombye none se imishinga zamutsemo tubona yabarimo ni iyi ni myinshi cyane nuko success stories zirahari nyinshi cyane sinzi uko nazivuga aha ngaha ariko nabo ubwabo ubegereye ndatekereza nko muri nk'imwe cyangwa ebyiri ntago nabasha kuvuga amazina hano ariko hari nibyo tumaze iminsi twerekana no mu binyamakuru bitandukanye tugenda tubaha n'amashusho tubereka uburyo umwarimu atangira umushinga tukamufasha kuwushyira mu bikorwa tugakurikirana implementation yawo yamara gushyirwa mu bikorwa noneho tugakurikirana ibigenda biva muri wa mushinga uramutse uvuze ibyo abantu bashobora kuvuga atabari mu mwabahinduye abanyamishinga abacuruzi ntabwo bakigishiriza u Rwanda mwabagize abantu bo guhora mu mishinga kandi wanareba amasaha mwarimo akora abasha ate kujya muri ibyo byinjiza ifaranga abikurikirana ate ntabwo mubona ko mushobora guhomba oya ntabwo dushobora guhomba kuko tuma dushingiye ku byamaze gukorwa n'imishinga yamaze gukorwa ubona ikurikiranwa neza kandi ntibibuze mwarimo kujya mu ishuri
akigisha agatanga umusaruro wagomba gutanga mu ishuri ariko nibyo akora by'imushinga bitandukanye akaba afite nk'abavandimwe cyangwa umufasha we ubisegaramo akabihagaramo neza noneho nawe akazaje muri controle icyo nongeraho cyane gikomeye nuko gukorana n'abantu nyine basomye basobanukiwe baba bafite uburyo ibyo byose bashobora kubikorera icyarimwe kandi bigashoboka urakoze cyane nahoze nifuza ko twavugisha umuntu umwe kuri telefone bagenzi banje barambwira niba yabashe kuboneka kuri telefone tubaye dufite umuntu dushobora guhita tumwakira nawe yakatubwira uko bimeze arahari ekatkumve hallo hallo mwiriwe honorable mukabona ni Christine mwiriwe hanyuma imwe mu maturufu yatumye ugera mu ngoro inteko ishinga amategeko mu ishyaka ryawe uyobora PS imbera kuri ni kijyanye n'imibereho ya mwarimu ese imvugo wavugaga ukiyamamaza n'icyo uvuga niyo kivuga kimaze kugera mu nteko mwarimu yugarijwe n'ibibazo igihugu gikwiye gukangukira yego murakoze mbanje gushimira cyane abo batumirwa ko numvise tubyumva kimwe cyane cyane kubyerekeranye n'umushahara wa mwarimu uko twabigaragaje muri manifeste yacu nuko umwarimu mu byukuri koko ahembwa amafaranga make nabo bavuze babivuga kuba umwarimu sako ihari ntago tubirwanya nabyo nibyo ariko ntabwo ihagije kugira ngo imibereho ya mwarimu igende neza niyo mpamvu nkuko twabigaragaje kuba nibura abanyarwanda twese duhurira ku gitekerezo cy'uko umwarimu ahembwa make kandi dukurikije agaciro afite akwiriye kongeza umushahara ibyo ngivyo ni ibintu by'agaciro cyane twishimira kuba twese tubyumva kimwe gutyo ahasigaye tukaba tugomba gushakira umuti hamwe wo kugira ngo umwarimu imibereho igende neza ahinga umushahara nibura umubashisha kujya mu kabunani baratubwira amikoro y'igihugu batabarimo n'ibihumbi 60 n'ibindi bati wongeye igihumbi cyangwa bibiri byagorana cyane ati byiza nuko abahe amafaranga ari ukagira n'izindi serivisi zibunganira yaba umwarimu sako n'ubundi buryo bwo kubafasha wowe umva byagenda gute ntabwo amikoro y'igihugu nk'umuntu yoborisha kanuva nawe wabuza amikoro y'igihugu nibyo amikoro y'igihugu ni make y'ibyo nta utabizi ariko kuba barimo ari benshi nubwo batanga umusaruro mwinshi ntago abarimu ari benshi ngo babe ntacyo bakora kereka niba batemera yuko umwarimu uwo ari we wese witwa ko ari umwarimu hari umusaruro atanga niba rero hari umusaruro atanga ku rwego rw'igihugu uwo musaruro turebere hamwe ukuntu nawe wamugirira akamaro akawungukamo nk'uko abandi banyarwanda bose bawungukamo ese wumva byagenda bite kuko uri ishyaka rivuga ko rifite ibindi bitekerezo byakunganira abandi bari bageze leta irabahemba ayo mafaranga kugeza ubu ntabirarane tukibona umwarimu sako baratubwira miliyoni 100 zimaze gutangwa n'imishinga amaze gukora wowe ubona ari iki kindi cyakorwa ibyo byavaho hakiyongeraho iki wowe ubibona ute ibyo ntago byavaho nabyo ni ibitekerezo byiza kandi bifasha ariko ikintu cya mbere nuko umwarimu yongeza umushahara nawe agashobora kujya ku isoko nk'abandi agahembwa ngaho mu kabunani agahembwa nk'abadepite cyangwa abanyamakuru yahembwa ngaho nka mwarimu sakora kubwiye ati iyo bashaka guha umwarimu inguzanyo nibura yo kubaka ngo miliyoni 1,800,000 nawe urumva ayo ntabwo ari amafaranga wajya kubakisha ni makeya kandi impamvu ari makeya ni ukubera umushahara mukeya n'uwo ndahembwa rero ibyiza ni uko na mwarimu sako nibyo ariko hakabaho umushahara nibura uringaniye n'uw'abandi bakozi ba leta urumva yahembwa nkangahe mu kabunani nibura nka lisansiye twe nuko tukibikorera ubushakashatsi kugira ngo tubinoze neza ariko nibura nka lisansiye agahembwa 300,000 mu gutangira ubwo nuvuga ngo ahembwa 300,000 umushahara wa mwarimu waba wikubye inshuro zirenga 7 uko akwikuba kose abanyarwanda sese twebwe dushyiraho ibitekerezo bireba igihugu cyacu turebye tukabona abanyamibare bakajya hamwe abafite ibitekerezo bine bakajya hamwe tukabibara neza kandi byakunda mukabunani wamaze kugera mu nteko ihangane gato wamaze kugera mu nteko ishinga amategeko hari hatorerwa amategeko hagagenzurwa n'ibikorwa bya guverinoma wumva witeguye gukora iki ese na amategeko abura n'ubushake bwa politiki urabona umusanzu uzazana muri iriya nteko ari uwuhe ushingiye no ku nshingano z'abagize inteko ishinga amategeko ni ibitekerezo abantu bakabanza bakabyigaho neza tukabihanahanaho icyangwa nuko principe tuyumvikanaho ko umwarimu akwiriye kongeza umushahara rero ubwo twumvikana ko icyo kibazo gihari kuba twashakisha ibitekerezo tukabishyira hamwe ku buryo umwarimu azamuhererwa umushahara birashoboka cyane ni nacyo kintu dushyira imbere hariya ni ukugira ngo ibitekerezo bya buri muntu wese bishobora kuba byubaka igihugu
tubishyire hamwe tubijyeho impaka kugeza igihe tuboneye umuti w'igisubizo. Mukabunane dusoza turagushimira cyane, niki wakongeraho kuko turaganira ku mibereho ya mwarimu mu Rwanda uko ihagaze uyu munsi, ariko tuvuga tuti agahimbaza umusyi kava mungasire, tunategeza ko mwarimu koko ariwe moteri mu byukuri mu buryo umwe cyangwa ubundi y'uburezi twifuza, ikintu wakongeraho niki kubyo wamaze kutubwira? Icyo nongeraho nuko hamwe nuko twifuza ko umushahara mwarimu zamuka n'umwana wa mwarimu buriya mu rwego rwo kugira ngo tumuhe awa mugana agahimbaza musi umwarimu, umwana wa mwarimu akwiriye kwiga tishyura kuko n'ubundi ni mwarimu w'umwigisha, akwiriye rero kwiga tishyura kugira ngo wa mwarimu atazataha mu rugo agasanga umwana bamwirukanye mu ishuri yabuze minerivari kandi ariwe wahoze yigisha n'ubundi, mu rwego rero rwo kumuha agaciro akwiriye n'umwana wa mwarimu akwiriye kwiga akiga guhera mu ishuri ry'incuke kugera muri kaminuza atishyura. Ibyo nabyo ariko bikaba ari ibitekerezo tuzanoza kugira ngo tugaragaze neza yuko nta ngaruka zabamo ahubwo byakongera umusaruro w'ireme ry'uburezi. Murakoze honorable Mukabunani Christine, nibutsa ko uri mu député uhagarariye ishyaka rya PS imbere kuri mu nteko ishinga amateko ariko ukaba uri député national, ubu ngubu ntabwo ugihagarariye ishyaka ryawe gusa. Yego, murakoze cyane. Twari kumwe ku murongo wa telefone, mwumvise ibitekerezo. Mukabunana akunze kuvuga ko ari ishyaka rye rifite undi murongo, azanye ibitekerezo ariko aravuga ati ni ibintu byo kuganirwaho. Iki kintu avuze cyuko uretse ibyo byo gushyikira umwarimu mu mafaranga yakikubishura umunani we yahembwa ubu ngubu, Dr. Ndayambaje, urabona bishoboka ku mwana wa mwarimu yakigira ubuntu, bimeze bite? Murakoze cyane. Wenda mpereye ku cyavuze kijyanye no kuba umushahara mwarimu wakwikuba inshuro zirindwi, ngira ngo ni icyifuzo ariko kukigeraho ntabwo byaba iby'akakanya, ariko ni icyifuzo kitari ese ubundi buriya leta yirabyanze kuba yamukubira n'ishuri. Nanjye nicyo mvuga rwose, buriya ntaho leta ibahishe, nayo mpamvu navuze yuko umushahara wa mwarimu ariko ibyo bintu abarimu baba babyumva ku buryo mu bigano, buriya hari ukuntu yivuka mu rugo rufite uko rubayeho, umwana yabona mutareba televiziyo mudafite ibi nibi kwa runaka bafite ukagira umwanya muganira ku buryo nawe abyumva kuko umwarimu arabyumva. Urakoze cyane. Abarezi bacu na duhuzwa na byinshi kandi tuba turi kumwe muri gahunda zitandukanye. Nibona nakurikiye Ministeri y'uburezi buri mezi atatu ikora icyo twita ubukangurambaga ku ireme ry'uburezi, aho tuva mu biro tukagenda mu mashuri. Nk'ubu ngubu twashoboye muri iki cyiciro cy'ukwezi kwa cyenda mu byumweru bibiri twashoboye amashuri agera muri 190, ukwezi kwa gatanu twashoboye amashuri arenga 500, byerekana ko abarezi bacu rero tuba turi kumwe. Umustrateje cyane gahunda y'uburezi. Hanyuma rero wenda mbaye nk'ugaruka ku cyo yavugaga, birenze icyo kubaka mwarimu, ahubwo na mwarimu wenda abamukomokaho nabo bakagira icyo navuga, gusarura imbuto z'ukazi mwarimu akora. Ni ibitekerezo byakomeje kugenda bitangwa kandi nabyo kinonosorwa, ngira ngo bashonje bahishiwe kubera yuko inzego zibishinzwe zirimo kugenda zireba uburyo ibitekerezo byagiye bitangwa mu buryo butandukanye bizamura imibereho ya mwarimu, bifasha mwarimu kuba mu kazi ke akishimiye, byose byashyirwa ku murongo. Ngira ngo nk'uko insanganyamatsiko ivuga ngo agahimbaza umusyi kava mu ngasire, uriya musyi ninde? Mwarabyumvise ko dushaka abarimu bize umwuga w'uburezi kandi bawushoboye. Igihe none tuzadufite abo barimu mu gihe tuzaba turangije ikibazo kijyanye n'ibyumba by'amashuri ndetse n'ibindi, ubwo hazaba hakurikiye iki? Koko nicyo ninda kukubaza, kuko leta n'abaturage ku bufatanye barimo barashyira imbaraga cyane mu kubaka bira byumba by'amashuri. Mu byukuri ni ikintu gikomeye cyane, biracungura ingengo y'imari ya leta. Ni gute wakubaka ibyumba by'amashuri bya kare agaciro ariko ukirengagiza wa muntu wigisha amasaha hafi yose y'umunsi? Urakoze cyane. Ngira ngo buriya no kubaka bira byumba by'amashuri harimo kugabaniriza icyo navuga imvune uriya muntu wigishaga umunsi wose nk'uko ari umuvuzi. Kora ko mwarimu buriya yigishaga igitondo n'ikigoroba, niko twari tubifite mu mwaka wa kane ndetse n'umwaka wa gatanu, ariko muzi ko muri mwaka w'amashuri twatangiye kugira ngo abanyeshuri umwaka wa gatandatu bige icyo twakwita ngo umunsi wose. Ukabiga umunsi wose niko mu by'ukuri biga neza, urakubagira umwanya uhagije wo kubana na mwarimu, ndetse na mwarimu akagira itsinda rimwe ry'abanyeshuri akurikirana igihe kirekire. Ikindi uko ibyumba by'amashuri byiyongera nuko ubucucike bw'abana bugenda bugerute bugenda bugabanuka. Ibyo byose rero biraza bigabanireza mwarimu icyo nakwita imvune yageraga mu gihe cyo kwigisha. Bwana Harerimana, nkawe ukuriye abo barimu hano mu isendika yanyu, uretse ibyo leta yakora ukurikije n'ubundi buryo abanyarwanda dushaka dukoresha twishakamo ibisubizo, ukabona dukoze ibintu, hari buriya buryo twubatsemo ibyumba by'amashuri n'uba bugikomeza, hari ubundi buryo ubona umwarimu yahabwa agaciro bitanaturutse mu mishahara yava muri leta cyangwa se ibindi bihembo? Kuko
nibaza nta bundi buryo societe yakoresha mu guha gaciro mwarimu bitanyuze gusa mu mishahara n'amafaranga munyemerere ngira icyo mvugana kuri icyo kibazo cy'umushahara maze mbone gusubiza ikibazo mu mpaye kubera ko ubu ngo babarimo muri East Africa dufite ihuriro duhuriramo iyo tubonye akanya duhurira rusha tukaganira ni ukuvuga ngo abarimo muri aka karere twese turaziranye imibereho yacu yose turayizi hari experience ngira ngo mbasangize igendanye n'imishahara muri aka karere ndafatamo nk'ibihugu bike igihugu kiri kibanza ku isonga ni igihugu cya Tanzania aho umubiki ku mushahara ni aho aho umwarimu utangira ahembwa amadolari 2000 ahembwa ama Kenya shillings ama Tanzania shillings 2600 wagereranya ugasanga ari 2200 hafi na 50 wajya muri Kenya ugasanga ni amanyakenya 2020 ibyo biratwereka amanyarwanda biratwereka ko ari amanyarwanda no gukuba 8 ni amanyarwanda 2160 igihugu cyacu kiri hepfo ngaha cy'u Burundi cy'abaturanyi urebye ni nk'ibihumbi 80 by'amanyarwanda igihugu cya Uganda cyo kiri kiza gikurikiye igihugu cya Kenya mu byerekeranye n'imishahara y'abarimu iyo rero tuganira kuri ibi bibazo twebwe tukaza kutabivuga neza tukaza n'ibihumbi 40 twe rero turaza tukagera ku bihumbi 40 dukiraho ngaho wenda Kenya iyo turebye umusaruro mbumbe w'igihugu n'amafaranga wenda navuga ngo bari hejuru none se abo bavuze bo bagite muri shobo hepfo aho ngaho muri aba turusha amafaranga ku buryo bahemba bari mu meshe ntabwo baturusha sinemeza ko baturusha amafaranga ngereranyije na situation barimo ibyo rero nari mbivuze nshaka kugaragaza ko abarimu iyo bavuga ikibazo cy'umushahara muto hano tubatega amatwi ariko nanone tukumva ko bavuga ukuri kuko none se wenda ntaguciye mu ijambo ibyo bindi byose mwavuze hano tubaha ibiva mu mwarimu sako n'ubundi buryo abo bandi bo barabifite nibyo nashaka kuvuga mu nyemereye ni byiza ko yazanye nibijyanye n'imibare hano ushobora kuba ufite mu byukuri amafaranga ukabona kari make wayajyana hakurya ukayavunja ukabona baye menshi ugatekereza yuko mu byukuri ubonye amafaranga menshi kandi ubundi ni yayandi rero ushobora kuyabara mu bwinshi ariko washyira ibijyanye baramu gaciro k'amafaranga gusa ibijyanye kubera ko yarazanye iby'imibare niyo mpamvu nicyo nari mbivugiye reka tuvuge mu mibare ubundi mibare sobanuye ibintu neza ushobora rero kuvuga uti ariya ni menshi ariko bijyanye n'ubuzima bwaho ndetse n'agaciro k'ifaranga waye ukabona n'ubundi ni makeye bivuga ngo rero mu byukuri umuntu ntabwo yareba biriya by'amafaranga gusa ugomba kubigereranya naho ayo mafaranga arimo gukoreshwa ibindi byunganira umuntu ariko yagiye uko mbivuze mu Rwanda dufite umuntu ukoze yagiye komeje igitekerezo cy'ariko wakoze cyane no kubizamura kuko mu byukuri gusa sinzobe abantu bakumvikana ku bibazo abantu benshi bemeza ko ari byo bitanga igisubizo kirambye kandi turabivuga mu gihe dutekereza ku bibero ya mwarimu n'igihe hizizwe umunsi mpuzamahanga nyine wa mwarimu murakoze cyane nange rero nkuko deja bivuga iyo foto ntanze iyo shusho ntanze yari yo kwerekana mu karere kacu uko bimeze hano rero iyo tuvuga nk'uko Norabre yavugaga ati umwana wa mwarimu aramutse yize amashuri ye ariko cyane cyane uburyo amashuri akomeye n'aya kaminuza byaba indi byiciro cya gatatu murabizi uwo mwarimu yaba abonye ibyo twita mu gifaransa valeur ajoutée ni ukuvuga n'inyunganizi yababonye izamura bigasa nkaho habayeho inyunganizi kuri babari mu bagenzi bacu muri make dutomoye neza bikeneye ko umwana wa mwarimu afashwe kwiga kaminuza mu buhe buryo impamvu agahabwa inguzanyo turabizi agahabwa inguzanyo bigenda gute byagenda gute numva ko nanone ari inguzanyo cyaba ari ikibazo gikomeye cyane ahubwo yakwiga ku buntu nibwo rero wa mwarimu yavuga ati nanjye mfite agaciro mpabwa n'igihugu cyanjye dore bampaye ishema umwanya wanjye wo mu gihugu
urasobanutse aho nigeze no kubaza wenda gato ese nta bindi bintu bona societe yakora byo guha gaciro mwarimu bitanyuze buri gihe mu mafaranga nicyo ngicyo wenda nacyo cyumvikanye ariko nta bindi bintu bona societe yakora byo guha gaciro mwarimu urundi rugero natanga tuzi icyo bita ibigega byihahiro ngira ngo ababizi neza bazi ari abapolisi cyangwa se abasirikare uburyo riri yahahiro ribafasha cyane umwarimu rero agize amahirwe yo kubona uburyo bwo guhaha ku buryo bworoshye ni igisubizo gikomeye kuko nubundi ikibazo cy'umushahara bakivuga bahereye ku isoko riri hanze ahangaha dufite kuko aho ngaho nibyo deje wenda simbizi ntabwo ndi umugaba ukirenga w'ingabo ngo menye umubare w'ingabo z'u Rwanda ariko nkurikije imibare wambwiye 1600 na bingahe byabarimu umfasha abasirikare n'abapolisi sinzi niba baba aribo bakeya cyangwa aribo bishugeranyije na mwarimu aho ndaza kwifata ku buryo icyo gitekerezo cyo umva cyashoboka cy'ihahiro rusange ry'abarimu icyo navuga nuko muri sekitari y'uburezi burya dufite ibyo navuga bintu bikomeye tukirwana nabyo muribuka ko twagenze urugendo rurerure ko kuva kwigira munsi y'ibiti tugerera urugendo rurerure kugira ngo abana bose baze mu mashuri utugeze ahandi noneho tugomba gutanga ireme kandi nkuko bivuga rero ireme mu byukuri akeza karigura kandi nkuko twakomeza n'icyo gitekerezo yaravuze nkawe ushinzwe uburezi wenda tuvuge ko utabishobora da ubona cyafasha ubona hari ikintu cyahindura ku mero ya mwarimu eh hari ikintu cyafasha ariko nkuko twabivuze urugendo turimo kugenda hariho tugiye kurugera kandi mu bigaragara tugiye kugera ahantu heza kubera ko ibibazo byari biremereye mu byukuri birimo bigenda bivu mu nzira ku buryo igice gisigaye tugiye kugira ngo twubake mwarimu natwe ubwacu twumve yuko uriya murezi uturerera tumuhaye ibyo tumugomba kugira ngo nawe akore umwuga w'uburezi yishimye kandi mu byukuri n'abandi bose abari umwuga bavuga bati nanjye cyampa nkabona kandi muhamba jumaze umanye turira mu mibare kubera ko ukunda gukoresha imibare cyane uta nta kintu uvuga wicecekeye ibyo byose uretse no kuba urimo mwarimu sako hari ibitekerezo muri ibyo nk'ibyo yavuze ntabyo mwebwe mushobora kujyamo kuko nk'ibyo bintu byo kuvuga ngo wenda habe hihahiro cyangwa amaguriro y'abarimu mwebwe ntimushobora kubijyamo wenda mukagira nka duty free cyangwa ahantu abantu bahahira ku biciro bito mugasaba gusonerwa imisoro cyangwa iki muri ibyo mwebwe nta kintu mwazanamo muri za product bavugaga mutanga yego cyane murakoze kuko izo product nayo nimwe muri product dushobora gutanga nkuko tugira n'izindi product nkuko tugira izindi product zitari financial iyo nayo yaba ari muzimwe muri non financial product kandi yatekerejwe hashize n'igihe kinini ndumva atari ubwa mbere icyo gitekerezo kigaragaye cyangwa gishyizwe hagaragara n'abantu n'iyo kidashyizwe mu bikorwa abantu bagifata ariko hari inzego nyinshi ziba zikibiganiraho kugira ngo barebe ko byashoboka nko kwari ubivuze ngo ni duty free ibisaba kwakurwaho imisoro kugira ngo ibyo biciro bigabanuke nabo babashe guhaka ibiciro bito ntabwo ari icyemezo bwa cyangwa gihite gifatwa kuko gifite n'ahandi cyagira imbogamizi gitera bisaba ko tuba twabashe kubona uko tuzi icyo cyuho ariko ni igitekerezo gihari kiri kugenda kigwaho kugira ngo tuzarebe ko gishoboka reka nkubaze nk'umuntu nkawe ndibaza warize amashuri menshi cyane atuma uyobora koperative ibitsa amamiliyari n'amamiliyari ndibaza ko hari urugendo rurerure umwarimu wakuzamuye akakuba kukavamo umuntu igihugu kizera kigashinga iri ya koperative ikomeye cyane y'amamiliyari n'amamiliyari ubona mwarimu koko tumuha ibyo dukwiye kuba tumuha ugeranyije n'ibyo akorera igihugu nk'uko bagenzi banjye bakomeje kubivuga ntago wabona icyo uhemba mwarimu tunabigenze mu buryo bivuze ngo niba ntacyo wamuhemba ni uburyo bwo kuvuga ahatubyumvikane ariko nti binavuze ngo wakifata gusa ngo ntacyo wamukorera ya ntago twifata kuko nkubwo bagenze wange amaze kubivuga hari urugendo igihugu rwagiye runyuramo turiho turacyarugenda hari ibigenda biva mu nzira hari n'ibigenda bishyirwa imbere kugira ngo ari byo bigezweho uyu munsi turi kureba ku ireme rya mwarimu kandi tuzi ko financial stability ari imwe mwizafasha mwarimu no kwigisha nawe yishimye muri uburyo bwa financial stability hari ubwo buryo bwashyizweho nk'umwarimu sako ariko hakaba n'ubundi buryo burugenda butekerezwaho harimo n'ubwo bwo kuba hashyirwaho iryo soko n'ubundi buryo bwinshi abantu bazajya bagenda batekereza kugira ngo igihe tuvuga ku munsi mpuzamahanga wa mwarimu wizihizwa tariki 5 z'ukwezi kwa 10 buri mwaka nibiki watubwira ubona kuko wahagarara imbere y'abanyarwanda ku maguru yombi ukavuga uti dore nkanjye nk'umuntu ukora urwego rwa leta rushinzwe uburezi ndishimira ko hari ibintu mwarimu yagezeho ariko ndanemera ko hari ibi nibi nibi bitaragerwaho dufite muri gahunda nka leta urakoze icyo navuga nuko mu byukuri mwarimu ni umuntu ufite akazi kazwi ufite umwuga
kandi bavuga wemeye mu mwuga yindi ikomeye mu gihugu cyacu. Ikindi rero cy'ingenzi nuko anafite n'amategeko murengera akagira noneho n'uburyo navuga bunamufasha kugira ngo agende atere imbere mu mwuga we. Mbaye nkuvuga mu byo tutarageraho, icya mbere nicyo bakomojeho uko natwe tutaragera ku rwego rwo kuvuga ngo mwarimu turamugenera ibimushimisha ku buryo nawe ubwe yakwishyira mu mwuga akavuga ati mu by'ukuri imbaraga nshyira muri uyu mwuga ko zingana kose nanjye nabona yuko nishimye ijana ku ijana. Ariko abarezi bacu barabizi aho bagiye bava n'aho bageze ndetse na gahunda zitandukanye zagiye zibashyirirwaho zose ziragaragaza ubushake bwa guverinoma, ubushake bwa REB ndetse n'ibindi bigo bibakorera kugira ngo mu by'ukuri tugende tububaka umunsi kundi. Ikindi ni uko twabizeza yuko mu by'ukuri mu rugendo turimo nta kindi tugamije no kugira ngo mu bushobozi ko buzagenda buboneka nuko uburezi iyo tubwubaka mwarimu ntagomba gusigara inyuma, mwarimu agomba kugenda mu imbere kandi mu by'ukuri ntabwo ari ibintu biri kure bashonje bahishiwe. Murakoze cyane muri inyo y'abarimu. Mwebwe iyo mureba ibyo leta imaze gukora uko mukorana uko mugirana ibiganiro, urabona iki kizererene aduha ni kizere twakizera cyane ni cyakindi gishobora kuraza amasinde? Ku ruhande rwacu abarimu dusanga natwe dusanga iyo turebye ubushake igihugu cyacu gifite twumva twishimiye ko imibereho y'umwarimu ishobora kuzazamuka cyane cyane nk'iyo turebye ukuntu uburezi buragenda bumera neza tukabona amashuri meza. Ejo bundi haje itegeko ry'umurimo rirasohoka ndetse hazamo n'umushahara fatizo. Ibyo byose biratwereka ko hari ibintu bigenda bigaragaza amahirwe y'umukozi. Ariko nkuko bigaragara ariko iryo tegeko niba ubizi ntabwo rivuga umushahara fatizo gutyo, bivuga ko niba ntibeshya rizagenwa n'iteka rya ministre ufite umurimo mu nshingano. Ntabwo muzi ayo bazashyiraho? Ibyo nibyo ko uwo mushahara fatizo uzagengwa n'iryo tegeko teka. Nicyo gituma tuvuga ko ari byo duhishiwe biri imbere dutegereje kandi bishobora kuzaba byiza. Ariko rero ntibitubuza nanone kuvuga ko inzira ikiri ndende dushingiye no kuri cya kindi twavugaga cya wa mushahara. Ngira ngo murabibona ko ikibazo cya mbere koperative umwarimu sako ifite ni ugukorana n'abantu batagira umushahara cyane cyane abarimu mu mashuri abanza. Bariya abantu umwarimu sako ni bank ariko umushahara bawufite ibihumbi 40 abatangira wabivuze? Nabivuze niwo mushahara. Ariko uriya mushahara ukuteye ukungana ntabwo imibereho y'umwarimu yashoboka ruriya mushahara gusa. Rero wa mwarimu agiye kuyoboka banki ye y'umwarimu, ya banki ntishobora kwirengagiza wa mushahara afite ngo imukorere serivisi zirenze iza wa mushahara. Ariko ntabwo umwarimu sakwira atubwira ko yari yahombywa n'abarimu bayambura, wenda araza kubitubwira bayambura kubera ko barandiye kwishyura. Banki ntihomba nta nubwo yamburwa cyangwa leta imenamo. Ahubwo wa mwarimu niwe usigara afite icyo navuga kijya kumera nk'ipfunwe kubera ko afite ibyo yifuza ariko ntashobora kubibona kubera agashahara gato. Iyo rero ni impamvu imwe. Nkaba rero naboneraho kuvuga ko inzira tukireba imbere kugira ngo imibereho y'umwarimu ishoboke, kandi iyo tureba imibereho y'umwarimu twe twumva tutavuga umushahara gusa kuko twumva ko n'umurimo akora nawo twumva ko ari nk'agahimbazamusyi kuko abana bari mu ishuri iyo ari benshi mwarimu imibereho ye iba ibifite ibibazo kuko abana benshi baramuvuna. Iyo abana babaye bake mu ishuri bigenda neza. Ubu rero dufite ikibazo cy'abana benshi mu mashuri, abana babaye bake mu mashuri icyo kandi tugifitiye igisubizo cyangwa umurasubizo
Eh murakoze cyane. Watwibutse ndahari umuntu abantu bagenda bazo bakwiye. Icyo navugaga nuko mu byukuri gahunda yo kugira ngo twongere mu wari ibyumba kugira ngo abana bareke kuba benshi imbere ya mwarimu. Urya twa tunafite nahantu hirya no hino mu gihugu n'abana bakoraga ingendo ndende hari na hari ibyumba bishaje icyo ni ikintu mu byukuri turimo gukoraho. Ibyo rero bituma mu byukuri biduha amahirwe yo kuvuga ngo wa mwarimu wigishaga abana benshi. Bikamutwara imbaraga nyinshi icyo ngicyo turimo kugikemura. Kandi nibo mwarakurikiye ku wa gatandatu muganda ushize nibo twatangije fazi ya gatatu kwa buke byumba by'amashuri byinshi bishoboka bigiye kuzakemura cya kibazo ku buryo umwaka utaha ndabona ariko uhagarara gifite ingingimira nta kibazo ikino kiganiro n'ubwisanzure rwose nta ngingimira ikomeye mfite kuko byose ni ikiganiro ariko hari n'ikindi kibitabo by'abana burya iyo umwarimu afite ibitabo bihagije mu ishuri biramworohera kugira ngo atange inyigisho ye. Abarimu rero batubwiye ko ibikoresho bafite mu mashuri ari bike cyane bitabo byangije n'abanyeshuri bari mu mashuri. Gira ngo icyo ngiye cy'abantu benshi barakiza ariko n'umuti wacyo urahari. Mwumvise gahunda twinjiyemo kugira ngo twiyandikire ibitabo AREB bitabo by'amashuri aho dukomeza kugira ngo felicitation ngo na diplome ngo za mbere mwazikoreye na bwa mbere mu mateka tariki ya 28 z'ukwa 8 2018 zarasohotse ku banyeshuri rwose mu Rwanda na bya birarane byo kuva mu mwaka wa 2008 kugeza uyu munsi byose byavuye mu ako doctor ko njye numva mu mashuri yicara ngira ngo n'iki kibazo nda twazagana aho ndi munsi bicara bakavuga ngo turabizi ko ntabwo bishyura ariko ngo ababyeyi baricara bakavuga bati bitewe niba dushaka gukora reka tutange umusanzu uyu n'uyu ese nta ruhara ababyeyi bashobora kugira muri iyo misanzu itangwa hazemo n'icyunganira mwarimu. Urakoze cyane ngira ngo ikibazo cyagiye kibaho na hano ubuyobozi bwigwe mw'amashuri bugenda bukihererana komite z'ababyeyi bagashyira amafaranga runaka atarembejwe n'inama rusange z'ababyeyi ariko aho umusanzu wemezwa n'inama rusange y'ababyeyi ugashyikirizwa njyanama y'akarere kawemeza cyangwa se nyobozi uwo musanzu uremerwa kandi mu byukuri ugatangwa kuko igihe leta itarabasha yenda kubona uwo mushahara nta ruhara ababyeyi babyira kuko niba jyewe uruhare rw'ababyeyi rwose turarwemera niba koko umwarimu agize gutya mumbabare yandi ijambo nakoresha niba koko bigaragaye ko agiye yatabashe kubona ifunguro kubera ko narafite ibibazo byo mu rugo rwe abana bawe bagataha bakaza bagafungura mwarimu agasigara ku ishuri akagumaho ngaho ese ababyeyi bo nta ruhare babigiramo kweri. Navuze ko rwose uruhare rw'ababyeyi mu burere n'uburezi bw'abana bwabo turwemera ariyo mpamvu uko aho bigenda bikorwa bigakorwa muri iyo nzira navuze bikanyura mu nama rusange z'ababyeyi bikemezwa n'ubuyobozi bw'akarere kubera urwego rw'uburezi burya bukora muri cyo nakwita muri decentralization iyo bikozwe muri ubwo buryo biremerwa bitandukanye na hahandi umuyobozi w'ikigo yihererana ababyeyi banga hati n'umwanzuro twafashe cyangwa se ugasanga bigisha za kuri disoire ntibigisha abana akaza kwihengekana abana baza kumwishyura amafaranga icyo cyo oya ibyo ngivyo byo ntabwo byo tubishyigikira icyo narimvuze nuko ni kagahimbaza muziki gatangwa ku barezi ariko ibyo bibazo nibyo tugenda tubona kubera ko mwarimu avuga ati nshakisha udufaranga ari hengekana abana ubwo naba bafite ubushobozi akaza akabigisha kugira ngo amuhe udufaranga abone udufaranga ibyo bintu birahari mu mashuri. Icyo nabivugaho nuko mu byukuri ntabwo bavuga ngo natanga bikeya ngo ibindi ndabitanga ku ariko kuri disoire zireme icyo tuvuga uburyo bwo gusubiramo amasomo ku mwana ku giti cye cyangwa se afashijwe n'undi muntu navuga umurusha mu bumenyi cyangwa se abana nabo bahugurana ubwo buryo buremewe ariko ibyo bintu bikorwa mu buryo bw'ubucuruzi umuntu akagenda akicara hari akavuga ati ngenda ashinga ishuri nyuma y'ishuri akanda akigisha abana yakagumbye kuba yigishije kumanwa yiyo ntawo mwarimu murabivugaho iki byo bintu kuko birahari ibyo byose tubiganira turi abanyarwanda turabizi ntawe duhisha ntawe uhisha uwahishaho yonayo ni imyitwarire ngira ngo kurundi ruhande uko mu rusya kwa maninga siri iyo myitwarire wenda mwarimu ntashobora kubona ibibazo afite akavuga ati akabikemura mu buryo mu by'ukuri butari bwo wenda bitewe n'iyo mibereho nibyo twatangiye tuvuga kiriya kibazo kirakomeye kandi koko gishobora kugira impamvu zituma ireme ry'uburezi ireme twifuza kugeraho rigira ikibazo kuko iyo ari muri nakwita nka shuguri hari ikintu kiba kigabanyutse mu mitegurire ye y'amasomo yagombye gukora ubwo rero kikaba ari ikibazo ariko nawe ku ruhande rwe tukamureba tugasanga niba adafite amafaranga yo gukodesha inzu azabamo
inzu abamo baramubwira bati ariko arizo leta yabubakiye bamwe nabamwe bingarago eh murakoze ariko iyo nayo ni nziza cyane ni ni yamahirwe twahoze tuvuga biramutse bibayeho koko umwarimu kandi bizakomeza ingarago ngiyenaza ariko ameze noneho akabonaga ari inzu zingarago noneho nile aho amashuri giye yubakwa amazu yabarimo yubakwa noneho na amazu ashobora kujyamo imiryango cyane ko byanagaragaye ko buryo y'umwarimu afite umuryango navuga yuko kuba yahindagura akazi cyangwa se yava ahari ashaka kujya handi buryo usanga murakoze cyane iminota itangiye kucikana noneho turanzura mbashimira umwanya mwaduhaye reka ngwereho mu masegonda 30 harera imana Faustin umunyamanga mukuru rugaga rw'abari mu Rwanda mu gihe rero tugeze kwizihiza munsi mpuzamahanga wa mwarimu urumva ari iki wabwira abari mu bagenzi bawe urumva ari iki wabwira abanyarwanda twese tuzi ko muturerera kandi mutuganisha ku gihugu twifuza. Murakoze cyane. Cyo twavuga nuko uriya munsi tuwishimira cyane kandi tugashimira n'igihugu cyacu kidufasha kugira ngo uwo munsi mukuru wimakazwe. Uriya munsi rero ni mwiza kuko udufasha kureba aho tugeze kandi tugakora na gahunda yaho y'ibyo duteganya imbere mu gihe kizaza. Turasaba rero bavandimwe bacu babarimu kugira ngo bite ku murimo wabo barerere u Rwanda kandi nabo ubwabo bawushishikarire kuko udakoze ngo n'umusaruro ntacyo wabumariye igihugu. Wambaje Laurence mbashimira umuyobozi mukuru w'umwarimu Sako murebye ibyo mwakoze n'igihe kiri imbere ni kimwizeza abarerere u Rwanda mu myaka 7 iri imbere yo guhindura ubuzima bw'igihugu kuburyo na mwarimu nawe yibona muri izo mpinduka ziganisha heza. Murakoze cyane. Ni gahunda nyinshi zihari zo gukomeza gufasha abarimu kugana serivisi z'umwarimu Sako. Icyo nababwira muri rusange nuko bakomeza gutinyuka bakitabira umwihariko leta yabashyiriyeho kugira ngo babashe gukoresha izo serivisi z'imari bagatinyuka gukora imishinga yunganira umushahara mu gihe tutegereje ko n'ibindi bizaza kuko n'umushahara niwiyongera na bwa bushobozi na yanguzanya afataga na iziyongera birushaho kumushaho kumuteza imbere no kurushaho gukora imirimo yagutse kurusha. Murakoze cyane Dr. Irene umuyobozi mukuru wa REB twavuze ku mibereho ya mwarimu mu Rwanda tubonye ibyo leta imaze gukora n'ibindi iteganya sanje kuri uyu munsi cyangwa twitegura umunsi mpuzamahanga wa mwarimu mwabwira iki abarimu bose ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo huko habe urwo ruhereka n'ubufatanye kugira ngo huko mwarimu huko ahabwe agaciro mu gihugu kuko gishaka kwesha agaciro. Nakoze cyane. Turifuza ko umuryango nyarwanda uhazirikana uruhare rwa mwarimu kubera ko no agira uruhare rukomeye mu burezi n'uburere bw'abanyarwanda uyu munsi ndetse nabigiye kizaza. Tukadusa mu byukuri ko ababyeyi by'umwihariko batatererana abarezi mu kazi bakora kubera yuko burya nubwo umurezi yakora byinshi ariko buryo umurezi wa mbere ni umubyeyi ubwe. Tukadusaba rero kugira ngo n'ababyeyi bakurikirane abana mu myigire yabo be kuvuga ngo twebwe ubwo umwana agiye ku ishuri ubwo akazi kacu karangiye be kuvuga ngo ubwo twishyuye amafaranga y'ishuri aho yishyurwa ngo ubwo akazi kacu karangiye bakurikirane abana babo buryo nabo bamenye mu byukuri imikurire y'abana babo ndetse n'imyigire yabo. Arangiza mvuga ngo mu byukuri ni na byiza yuko tugira ibiganiro nk'ibi ngibi tukaganira by'umwihariko ku bijyanye n'imibereho ya mwarimu ndetse n'uburezi kubera ko niho havuguterwa imiti irambye izanadufasha kuvugurura urwego rw'uburezi tukanarwubaka tukarugira urwego rutajegajega. Murakoze cyane nshimira abatumirwa mwese umwanya mwaduhaye nshimira namwe mwadukurikiye abarerera u Rwanda turabashimira cyane akazi mukora gakomeye cyane yenda ushobora koko kutabisobanura mu gisobanuro cy'amafaranga ngo imibare ihure y'inote ukabujya guha ukabona biragorana ariko niwumva vugira hano ndi hano waranyigishije umva ku gaciro ngufitiye agaciro nkugomba nubona abayobozi mu nzego zitandukanye nubona abagira ibyo bakora bose icyo nicyo gihembo cyawe cyambere ariko tunizere ko igahunda igihugu gitegura abanyarwanda bose n'abari mu by'umwihariko zizabageraho ibyiza biri imbere reka mbashimire ikiganiro imboni naho utahaye ibyiza bye.